Njyewe murumuna wawe uri kubwira, cyangwa hari undi muntu uri kubwira utari njye? Kundi urwaye mu mutwe, urwaye mu bwonko, ufite bawukuyemo buro y'inyuma yo mu bwonko, sinabimenya. Wayitanzemo impano, uyiha abandi bantu bafite ikibazo cyo mu mutwe, wowe usigaye uri igiporoporo. Byagenze bite? Hagati aho rero, nubwo uri gukomeza kuntombokaho umbwira nabi, ntabwo nzi ikibazo gihari. Ku buryo murumuna wanjye azi twajyanaga inama, tukaganira buri kintu cyose, usigaye ukururana na ex wanjye mu ruhe rwego? Ntumbwire ko ari ibyo, ntumbwire ariko ja, ntumbwire ko ari ubwo bugoryi, ibintu nk'ibyo. None se kuba mwaratandukanye, reka nkubaze, kuba mwaratandukanye kandi urabikataniya, nta nshuro ntakwinginze, nta munsi ntakubwiye, wababariye, wamubabariye, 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 nta n'ikintu ntakoze. Nawe ubwe yakwinginze inshuro zirenga ebyiri, eshatu, enye, eshanu, inshuro yajana kwinginga gupfukamira, urazibuka? Kuba mwarakundanye mugatandukana bigira umwanzi kuri we? Ubwo nyine bivuze ngo kuba naba inshuti n'umu ex wawe ni icyaha, bigize icyaha? Ni icyaha, kuko umwanzi wanjye yakabaye umwanzi wawe, umwanzi wanjye yakabaye umwanzi wawe, inshuti yawe yakabaye inshuti yanjye. Ariko Sibyo? Urashaka kugira ngo nirengagize ibyiza yadukoreye? Wowe mwaratandukanye kuko mwakundanye, njyewe ntabwo twari gupfa gutandukana gutyo kubera ko ibintu byinshi yadukoreye, man. Ushaka Urabizi. kwigenga. Nawe njyewe nashaka ni ubushuti just. Ariko wandara ubundi kucyo tumva, uragira ngo ubwire inshuro zingahe? Taniya, Taniya, mukuru wanjye, cyangwa ndi kwite bwa mbere n'ubwa nyuma, reka nkubwire: ndakwihanganiye kenshi, wankubise kenshi, unsize ubusa, unyiriza muri uru rugo, umbwera bweza hirya no hino, ariko gezaho ndi indaya wari wambona nagiye gutega? Ndi indaya wari Nakubwira wambona kenshi n'umugabo? Nkugaburira. Ungaburira. Ubwera bweza kenshi. Kuko Mpamvu. twavuye mu ndimwe, ntabwo wangaburiye kubera Ntabwo ari inshingano zanjye. Warangaburiye se? Njye ntabwo wirirwa nkoropesha inzu zawe n'ibiki, none ugezeho no kunyita indaya. Umwanzi wanjye akabaye umwanzi wawe mu gihe tutakiri mu nzira zimwe. Take your thing and go. So listen. This is my Nawe house. byarahindutse, byarahindutse, ubu narakuze, chérie.